Yo, ladies and gentlemen, twongeye kubahereza ikaze ku murongo mugari wa Noah Empire TV. Jewe bagezaho amakuru banyita Niyibizere KK 0250. Ubu tugiye kuganira ku mugabo wita Clapton Kibonge na Emi Godwin. Emi Godwin bamuhaye umushinga w'umusiti ukora ukina muri season ya Bamenya, ngo nawe editinge, ngo ni editinge amashusho. Emi Godwin ashaka kwiba script zo musista nyine. Emi Godwin rero urukumva yahise aguhereza aba Kibongi, bahita bakoramo filime irangira. Umukobwa rero ari kuvuga ati, nibakomeza iyo projet araje kubarega. Mbese urukumva Emi Godwin ari gukora ibintu kinyamwuga cyangwa ntago ari ubunyamwuga? Kandi twari tumuzi nk'umuntu ufata ibintu sérieux, tumuzi ari kubwira ntuza uwo bita Yampano, ari kumubwira ati ngo ntago afataga ibintu sérieux neza nyine. Nawe mbese ubundi we niwe uri gukora ibintu biri sérieux, kuba yakwiba projet y'abandi? Umuntu aba yararaye amajoro ari kwandika nyine, bigoye nyine. Umuntu kugira yandike filime biragoye, no kujya kuyikinamo ni ikindi, ibyo bintu ntabwo aba ari sawa. Nawe Kibonye nk'umuntu w'umunyamwuga ntufate filime y'abandi ngo uyisohore. Aho waba utangiye kugaragaza ko utari umunyamwuga cyane nyine, kuko kujya gusohora ibintu by'abandi banditse nta n'uburenganzira baguhaye, nabyo ntabwo aba ari sawa cyane. Emi nawe nyine ukoreshe umwuga, ntuzongere gukora ibyo bintu. Ibyo bintu ntago biri kiriya bya danger. Bashishikariza rero gukora subscribe, abantu bagezaho uyu mwanya bakore subscribe nyine, abantu tudasanzwe tubana bakore subscribe, share and comment mu magrupe yagiye atandukanye. Kandi tunarabakiye kuri uyu muyoboro wacu wa Noah Empire TV. Mbagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye muri siporo, mfite abandi batipe dukorana, no muri filime ngiye kujya ndageramo nka guca nyine nagezemo. Nuko nabonye amakuru nkavuga ati ntago ndagenda ntayavuzeho nyine. Nyine bano basitari hari ibintu bakora bitari byo neza nyine, nko gufata ibintu by'undi muntu ugasanga ugiye kubikiniramo, biriya bintu ntabwo aba ari sawa. Kibongi nawe uba uri kubyumva, kandi nawe urabizi nta muntu wafata video yawe ngo ayapulodinge ntumukubite copyright. Ibyo bintu ntabwo aba ari sawa, tuba tugomba gukoresha umutwe cyane. Nawe Emi, ibintu nakubwira ni ibi: umuntu ntazajya araguhereza ikiraka, uzajya uragikora nk'umuntu w'umunyamwuga. Ntuzajya urakora ibintu ngo ugiye kubihereza kanaka. No kugera ahantu ho kweditingira naho ubwabyo ntabwo biba byemewe, harimo projet z'umuntu. Kureba projet, kumvisha abantu projet y'abandi nyirayo atari yatanga uburenganzira, nabwo ntabwo aba ari ubunyamwuga. Uba ugomba kureka nyine nyirayo akaba ari we uyisohora, n'abantu bakaba bayifitiye amatsiko. Noneho bagiye kumwereka projet y'abandi, Emi, ibyo bintu ntabwo ari sawa. Rero njyewe uko mbyumva, Emi Godwin biriya bintu yakoze ntabwo ari byo. Ari njyewe mba namwigejeje no mu mategeko karahubwo, kuko nyine gufata ibintu by'umuntu nta burenganzira ubifitiye nabyo ntabwo aba ari sawa. Emi, ni inama turi kukugira, ntabwo ari ukukwanga, kuko nawe nyine turabizi ko nawe uzigira abandi. Nta muntu udakosa, ariko uba ugomba gukosora amakosa wakoze. Umusisita umusaba imbabazi, kubera ari umwari w'u Rwanda nyine arazigwa nyine, tuzi ko abari bagira imbabazi, ntago biragera kure bya danger. Naho ibyo bintu byo kuzajya bafata filime z'abandi ukazitanga ntago bari kiriya mani, kuko gufata ibintu by'abandi nta burenganzira baguhaye, ibyo bintu byo sinzi pe, ntago aba ari sawa. Uba umeze nk'uwibye arega, kandi turabizi nawe umaze kugera iyo uja, nta ibyo bintu byo nimba ari season yari ari kwandika mukayifata mukayikoramo agace gatoya, ntabwo ibyo bintu biba byemewe. Filime nimba ari season yaragwaye ngo editing, ntago kujya kuyifata mugahita muyisummarizinga, mugakuramo akantu gatoya sha, ntago aba ari sawa bya danger. Emiwe nawe Kibongi rero, akadéfaut karimo ni gatoya. Tuzagira upfa kwemera abantu nawe, ni nk'uko bitagushimisha nko kumva iriya filime yawe ya season Umuturanyi ngo hari umuntu wayifashe ahita ayisummarizinga, wayimuhaye ngo ayeditinge. Shana, nawe byakubabaza pe. Twese tujye turashyira mu kuri, nta byo kubeshanya. Kuko nyine iyo ubesha umuntu gatoya ntabwo aba ari sawa. Njye ntabwo nzi kubesha cyangwa kugira ute, nta muntu mba nshaka kubwira nabi, kuko nyine ibintu mba mvuga aba ari byo. Ntabwo mba nshaka kuzajya ndavuga ibintu bidafite qualité nyine. Kibonge rero, iyo filime yireke, ntuyishutinge, kuko uyishutinze byakugiraho ingaruka nyinshi zihambaye nyine. Ibyo bintu ntabwo biri kiriya. Iyo niyo nama nabahaga. Emi Godwin, nizere ko ubyumva, ibyo bintu ntabwo ari sawa. Abantu bari bateze amakuru no wa Empire TV, amakuru yacu ni akagaruka nyine. Turashakira n'ibindi biganiro byose turashyiramo kugira mukomeze muryoherwe. Ciao ciao, bye.